Shuti bakundwa rero mukomere turabasuhuje turabaramukije kandi tubaha ikaze hano ku buzima butoshye. Rero turagarutse muri bya biganiro byacu tujya tubagezaho ariko dukunda kubagezaho iby'ubuzima by'amagara mazima uko twasigasira ubuzima bwacu ndagira ngo muri iyi minsi ariko mwabonye ko twashyizemo n'ibirebana n'ubuzima bwa roho cyangwa se ubw'umutima ni ukuvuga ubutumwa imiburo ishobora gukebura umuntu kugira ngo ave mu buyobe bwe yongere yiyunge n'Imana kuko nanone ubayeho hano mu isi ukaba ufite ubuzima bwiza ariko noneho rero ubugingo buhoraho ukabura ta ukabura ntuzabubone nanone ntabwo byaba bishimishije bisaba rero ko twiga uburyo bwo kugira ubuzima bwiza tukagira amagara mazima ariko nanone tugahirimbanira no kugira roho nzima rero igatura mu mubiri muzima kugira ngo tugire ubuzima bwiza hano mu isi ariko nanone tuzabone n'ubugingo buhoraho tuzibanire n'Imana ubuzira herezo niyo mpamvu rero twiga ibyo gukiza imibiri hanyuma twarangiza tukiga n'ibyo gukiza imitima kandi abakurikirana ubutumwa bwiza muzi neza ko burya ni ibintu bibiri bigendana bidasigana ni ukuvuga ibirebana n'ibyo gukiza imibiri ariko nanone n'ibyo gukiza imitima ibyo byombi ni ibintu bibiri ni inzego ebyiri na amashami abiri yivuga ubutumwa atajya asigana n'ubitandukanya ubwo sinzi ubutumwa yababwiriza uko biri kose ntabwo bwaba ari ubutumwa mvajo rero mwarabisomye neza nko muri Matayo 10 ubwo Yesu yatumaga intumwa ze muzasome muri ku murongo wa gatanu bageze ku murongo wa munani Yesu yaravuze ati noneho rero mugende mwigisha abantu ko ubwami bw'Imana buri hafi avugamo byinshi ariko ageze hepfati mwaherewe ubusa namwe mujye mutangira ubundi ubwo rero yaravuze ati mwigishe ku bwami bwo mu ijuru buri hafi ariko nanone mukize n'abarwayi ibyo byombi rero biragendana ntibijya bisigana amasomo yo ni menshi twayajyaho ubwo rero ndagira ngo tugaruke mu birebana n'ubuhanuzi kuko nabwo burakenewe abantu bakwiriye kumenya igihe duhagazemo bakamenya iyo tuva n'iyo twerekeza bakamenya ibyatambutse bakamenya ibiriho bakamenya ndetse n'ibikiri imbere bitaraza bitarasohora rero ubuhanuzi ni ngombwa ndagira ngo tugaruke ku buhanuzi bwo mu byahishuwe 13 tubunyuremo mu magambo magufi twihuta cyane kugira ngo abantu nibura bagire ishusho n'icyerekezo cya buriya buhanuzi kuko dusabwa kubwigaho cyane tukabumenya kumenya rero nibwo butuma tugira umwitegura ukwiye haba mu birebana n'iby'ubuzima busanzwe hano mu isi haba no mu birebana n'ibyo kwitegura ubugingo bw'ahazaza ni ukuvuga ubugingo buhoraho cyangwa se hirya y'urupfu tuzabaho dute uko tubanye n'Imana nibyo bizaduhesha uko tuzabaho mu buzima bw'ahazaza bisaba rero ko nabyo tubyigaho rero tugiye kwigana ibirebana n'inyamaswa ebyiri zo mu byahishuwe 13 ariko noneho tutarazijyaho tubanze dusenge Data ushobora byose tugushimiye ibyiza dukoreye tugusabye imbabazi z'ibyaha twagukoreye kandi turagusaba kubana natwe muri iki cyigisho gikomeye cyane gisaba ko twimbika cyane tukagira ubwenge bugutse kandi noneho bukwerekeye uko ari wowe nyirubwenge ari wowe soko y'ubwenge bwiza reka rero ukomeze ubane natwe kugera ku musozo wacyo ibyo ushaka bari byo bibaho mu izina rya Yesu amen rero bakundwa nababwiye ko tugiye kwigana ibirebana n'ubuhanuzi bw'inyamaswa zo muri byahishuwe igice cya 13 ubwo ni muri Bibiliya yera birumvikana nibyo tugiye kwigaho rero ni Diogene bikora Imana nk'uko bisanzwe ndagira ngo rero tudatinze tujye hariya muri kiriya gice cy'ibyahishuwe 13 muzi neza ko harimo ubuhanuzi bw'inyamaswa ebyiri abantu bajya bibaza batese izi nyamaswa zisobanuye iki ndabinyuramo mu magambo magufi cyane kugira ngo tugire ishusho yabyo asigaye tuzajya tugenda tubisesengura akantu ku kandi ahanini mu buhanuzi bwa Bibiliya iyo bavuze inyamaswa hari abantu bajya bibaza batese babashatse kuvuga iki ndetse rimwe na rimwe bamwe bakumva ko ari ugutukana oya ikiri kuvuga ko Imana ari itukana uramutse uvuze ko Imana ari itukana kuko Imana ubwayo niyo yazanye ubuhanuzi kandi muri ubwo buhanuzi niyo ivugamo iby'inyamaswa ndetse no kubisobanura niyo ubwayo ibisobanura iyo dufashe Bibiliya Zaburi igice cya 49 batubwira inyamaswa icyari cy'umurongo wa 21 ni nawo umurongo uheruka baravuga ngo umuntu ufite icyubahiro ntagire n'ubwenge ahwanye n'inyamaswa zipfa ubwo ukurikije Bibiliya inyamaswa ni umuntu ufite icyubahiro ariko akababuze ubwenge iki cyubahiro dusabwa kumenya ngo nicyo mu ruhe rwego ni icyubahiro cyo mu ruhe rwego igisubizo kiri muri Danieli igice cya 7 hariya ku murongo wa 17 niho bavuga ngo ati izo nyamaswa ni nukwarenye nibo bami bane bazaduka mu isi
ubwo inyamaswa rero tubonye ko ari umuntu w'icyubahiro ufite icyubahiro ni umwami mu yandi magambo nk'uko hano kuri uyu murongo wa Daniel 7:17 bivuga ni umwami ariko noneho akaba afite icyubahiro nk'uko muri Zaburi 49 umurongo wa 21 babivuze noneho akaba afite icyubahiro ku rwego rw'isi ugarutse muri Daniel 7:17 ubwo inyamaswa ivuga mu buhanuzi ni umwami ariko ufite icyubahiro kandi kiri ku rwego rw'isi ubwo no kuvuga ngo ziriya nyamaswa mu buhanuzi zigomba gushakirwa mu bami bigeze gutegeka isi ntabwo ari abami bapfuye kubaho saba perezida b'ibihugu runaka ahubwo ni ubwami buba bwarigeze gutegeka isi yose noneho rero muri Zaburi igice cya 49 umurongo wa 21 batubwiye ngo ariko umwami agomba kuba abuze ubwenge ni ukuvuga ngo bami bose ntabwo ari inyamaswa ahubwo kugira ngo yitwe inyamaswa ni uko buri umwami ariko ubuze ubwenge ubwenge se bwo busobanuye iki ubwenge busobanuye iki muzasome muri Yobu igice cyaho cya 28 Yobu 28 umurongo waho wa 28 niho hatubwira amagambo akomeye cyane atubwira ngo maze ibwira umuntu iti dore kubaho uwiteka nibwo ubwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka ubwo rero bisobanuye ko ubwenge ni ukubaha uwiteka ubwo bisobanuye ngo uriya mwami ni umwami ufite icyubahiro ku rwego rw'isi ariko ntabwo yubaha imana ibye byose ubwami bwe ntabwo bwubaha imana ubwo rero uwo niwe witwa umwami ubwo rero bisobanuye ko iriya nyamaswa turayishakira mu bwami bwigeze buyobora isi yose muri rusange izo bita empire mondial ni ukuvuga za empire mondial ubwami bw'abami bwayoboraga abami bose bo mu isi hano rero niho tujya kureba tukabisesengura neza kuko mu bami bigeze bayobora isi hariho nka Egiputa hariho za Ashuri hariho za Babuloni harimo Abamedi n'Abaperesi harimo Abagiriki harimo Roma Mpagani harimo na Roma Nyirisitu noneho rero biradusaba kumenya ngo iyi nyamaswa ivugwa mu Byahishuwe 13 ni ubuhe bwami baratubwira duhereye ku murongo wa mbere kugera ku murongo wa 10 bavugaho inyamaswa ya mbere naho guhera ku murongo wa 11 bakavugaho inyamaswa ya kabiri aha rero duhere ku murongo wa mbere tukagenda tubabwiramo duke baravuze ngo ngihagarara ku musenyi wo ku nyanja ngiye kubona mbona inyamaswa iva mu nyanja inyamaswa iva mu nyanja ni uguvuga ubu bwami bwabonetse ari uko burwanya intambara nyinshi bukanesha abari mu isi bose ni ukuvuga ngo andi mami yose yo mu isi kuko inyanja bisobanuye abantu benshi batuye isi yose muri rusange muzabisoma hariya mu Byahishuwe igice cya 17 umurongo wa 15 aho batubwira ngo amazi wabonye wa maraya yicaraho niyo moko n'amateraniro y'abantu n'amahanga n'indimi ubwo rero amahanga n'abantu bose bari mu isi n'indimi b'indimi zose bavuga indimi zose ayo ngayo niyo mazi menshi niyo nyanja mu yandi magambo kuvuga rongo inyamaswa yavuye mu nyanja ni ukuvuga inyamaswa yashoboye guhangana n'ubwami bwose bwo ku isi ikaburwanya ikabutsinda igasigara ibutegetse noneho rero ikajya hejuru y'inyanja bino nyine birumvikana ikajya hejuru y'amahanga yose n'amoko yose n'indimi zose mu bantu bazivuga ikabategeka noneho rero ngo Yohana yari yagiye kubona inyamaswa ivuye mu nyanja ifite amahembe 10 n'imitwe 7 ariya ari amahembe 10 ni ubwami cyangwa se ibihugu ariya na mama shushanya ibihugu 10 by'Iburayi ba muri iki gihe bimwe muri byo byibumbiye mu muryango w'umwe bw'Iburayi ariko harimo n'ibindi bitari bitabarirwa muri ariya amahembe 10 ba ubwo ni ibihugu nk'Ubufaransa Ubwongereza Ubutaliyani za Espagne Ubudage ubwo tuzabisesengura neza turi kureba biriya nyine ama imitwe 7 n'amahembe 10 mu buryo bw'umwihariko noneho ngo inyamaswa yari ifite amahembe 10 n'imitwe 7 iyi mitwe 7 rero ishushanya ubwami bwigeze bubaho bukurikirana mu kuyobora isi ubwo harimo nyine nka zira za Babuloni Abamedi n'Abaperesi Abagiriki Roma Mpagani Roma Nyirisitu niyo mitwe imwe mu byo niyo mvuze niyo bavugaga noneho ngo ku mahembe yayo hariho ibisingo 10 ubwo ni ukuvuga amakamba y'ubwami nyine ni nabyo bigaragaza ko hariya amahembe ashushanya ubwami cyangwa se ibihugu hanyuma noneho ngo no ku mitwe yayo hariho amazina yo gutuka Imana ubwo iyo mitwe 7 ni ukuvuga ngo bwari ubwami butubaha Imana kuko baravuze ngo bwa kuri iyo mitwe yari hariho amazina yo gutuka Imana iyo nyamaswa rero ngo yasaga n'ingwe amajanja yayo yasaga n'aya ruko akanwa kayo kasaga n'ak'intare izi nyamaswa uko aresha tubavuze nimukurikirana muzasanga aresha tumurenye Daniel yeretswe mu gice cya 7
iyo bita aruko cyangwa se idubu hanyuma hakaboneka n'ingwe hakaboneka n'intare niza nyamaswa zo muri Danieli gice cya karindwi ubwo bisobanuye ko iyi nyamaswa yo mu byahishuwe 13 irakomatanya ibimenyetso byarangaga ari ya mami uko ari atatu yo muri Danieli karindwi cyangwa se ukwarane yose ibyayaranze yo iraza bikomatanije byose noneho nanone ibyo yo ikora irakora ibintu bisa n'ibyakozwe na buriya bwami mu gihe cyabwo bwabayeho mbere yayo ni ukuvuga buriya bwami buvugwa muri Danieli gice cya karindwi noneho ngo cya kiyoka aha rero ni naho hakomeye cyane cya kiyoka kiyiha imbaraga zacyo n'intebe yacyo y'ubwami n'ubutware bukomeye ibi bisobanuye iki ikiyoka ni satani ikiyoka gisobanuye satani kuko nidusoma n'ubundi ibyahishuwe ibyahishuwe igice cya 12 hariya ku murongo waho wa 9 haravuga ngo cya kiyoka kinini kiracibwa aricyo yanzoka ya kera yitwa umwanzi na satani aricyo kiyobya abari mu isi bose nuko kijugunywa mu isi abamarayika bacyo bajugunyanywa nacyo aha rero ni ukuvuga ngo iyo bavuze ikiyoka baba bavuze satani kuvuga rero ngo cya kiyoka kiyiha ibintu bigera kuri bitatu ngaho mukurikirane neza kiyiha ibintu bitatu icya mbere ni imbaraga zacyo icya kabiri ni intebe y'ubwami yacyo icya gatatu ni ubutware bukomeye imbaraga zacyo ni igisirikare cyangwa se ibihugu byari bifite igisirikare gikomeye byahoze birwanirira Roma pagani iki cyoka ni satani wahoze akorera muri Roma pagani yaje gusimburwa na Roma nkirisitu noneho imbaraga cyangwa se igisirikari ingabo zahoze zirwanira Roma pagani zarabirindutse Roma pagani igiye guhigamira Roma nyirisitu cyangwa se Roma y'ubupapa izegurira Roma nyirisitu nyine kwisonga ryaba bantu barwaniriraga Roma pagani kwisonga hariho abafaransa ariko icyo gihe bitwaga abafrank hanyuma noneho mbere babanje kwitwa abafrank hanyuma noneho rero bamaze kwiyunga n'icyo bita Pays de Gaulle cyangwa se igihugu cy'aba Gaulle hanyuma noneho rero bahinduka ubufaransa buzwi muri iki gihe ubwo rero abo bantu barwaniriraga Roma mpagani barahindukiye basigara barwanirira Roma nyirisitu tuzi neza ko abafaransa bari mu bambere bateretse Roma nyirisitu ku cyicaro cy'ubwami bwo kuyobora isi yose uretse ko babirindutse nanone akaba ari nabo bayihika mu mwaka w'1798 igihe uwitwa Napoleon Bonaparte yagabaga igitero i Roma igitero cyari kiyobowe na General Berthier hanyuma agafata papa w'i Roma bakajya kumufungira iwabo mu Bufaransa ari naho yaguye akorerwa ibyamframbi ni ukuvuga ngo yafunzwe nabi cyane anapfa nabi hano rero baravuze ngo icya kabiri ikiyoka cyahaye inyamaswa ni intebe y'ubwami iyi ntebe y'ubwami bavuga ni Roma Roma nicyo cyari icyicaro gikuru cya Roma mpagani noneho iyi Roma rero iki cyicaro gikuru iyi capital mondiale ya Roma mpagani ni ya nayo iyi capital y'isi yose nyine umurwa mukuru wa Roma ku isi yose wari Roma noneho rero imaze guhirima imaze kuvaho iyi Roma isigara ari umurwa mukuru wa Roma nkirisitu cyangwa se Roma y'ubupapa muzi neza ku icyicaro gikuru cyayo nacyo kiri i Roma noneho ngo n'ubutware bukomeye ubutware bukomeye bwo nubwo gutegeka isi yose ni ukuvuga ngo Roma mpagani yategekaga isi yose iyobora noneho rero ihigamira Roma nyirisitu Roma y'ubupapa isigara ariyo iri kuyobora isi yose nuko mbona ku murongo wa gatatu ibyahishuwe 13 niho ndi nuko mbona umwe mu mitwe yayo usa n'ukomeretse uruguma rwica ariko urwo ruguma rwawishe rurakira ibi byose tuzabisesengura neza umwe mu mitwe wakomeretse uruguma rwica ni Roma nyirisitu Roma y'ubupapa byaje kwamburwa ubutware cyangwa se ububasha mu bya politiki mu mwaka w'1798 igihe abafaransa bakoraga revolution yabo impinduramatwara maze noneho bamara kuyikora muri icyo gihe nibwo bafashe papa w'i Roma nyine nk'uko nabivuze noneho rero baza kujya kumufungira mu Bufaransa apfirayo ubwo rero inyamaswa yari ikomeretse uruguma rwica kuko inyamaswa ubwayo ari ubupapa inyamaswa yo mu byahishuwe 13 ya mbere isobanura ubupapa ngira ngo nababwiye ko inyamaswa ya kabiri yo isobanura Leta Zunze Ubumwe za Amerika iya mbere ni ubupapa iya kabiri ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika iya mbere yo tukiriho y'ubupapa yakomeretse uruguma rwica mu mwaka w'1798 bamburwa ubutware mu bya politike ngo ariko nyuma urwo ruguma ruza gukira rwaje gukira bigizwemo uruhare n'uwitwa Benito Mussolini wayoboraga Ubutaliyani igihe yongeraga guha papa ububasha mu bya politike yari yarambuwe n'abafaransa maze noneho uriya Benito Mussolini wafatanije na Hitler gushoza intambara ya mbere y'isi yose aza kongera gusubiza
Vatikani ububasha mu bya politike, noneho papa nanone aza kongera kuba perezida wa Vatikani, kandi noneho akaba n'umukuru wa kiliziya ku isi yose, noneho arongera subirana ijambo mu ruhando mpuzamahanga, mu rwego rw'ibihugu, mu rwego mpuzamahanga, uretse ko nyine ubungubu afite ukundi ari gukora. Noneho baravuga ngo abari mu isi bose bakurikira iyo nyamaswa bayitangarira, baramya icyo kiyoka kuko cyahaye iyo nyamaswa ubutware bwacyo. Ubwo ni ukuvuga ngo kuramya ikiyoka cyangwa se kuramya Satani, ariko byitwa ko ari ukuramya inyamaswa. Kuramya inyamaswa ni ukugendera mu mategeko n'amabwiriza mu birebana n'iby'imyizerere n'iby'iyobokamana, ariko yarashyizweho na Kiliziya Gatolika. Ubwo amabwiriza, imyizerere, imihango cyangwa se amahame mahimbano y'imyizerere ataboneka muri Bibiliya, noneho muri Bibiliya yera akaba yarashyizweho n'Ikiliziya Gatolika. Ubwo iyo yagendeyemo nibyo byitwa kuramya inyamaswa. Biraboneka muri Tragédie des siècles page yacyo intambara ikomeye y'Igifaransa page 483 kugera kuri 85 muzabisome neza. Naho 480 y'icyo gitabo niho basobanura neza neza ko iyi nyamaswa ari ubupapa. Hanyuma noneho ngo iki cyoka nicyo cyayeguriye ubutware bwacyo, kandi muzanabisoma neza iyo ugiye mu byahishuwe mu gihe cy'itoro rya Perugamo. Iyo ugiye mu byahishuwe mu gice cya kabiri mu gihe cy'itorero rya Perugamo, ni ukuvuga itorero rya gatatu, uzasoma neza bavuga ngo ku murongo wa 12 w'ibyahishuwe igice cya kabiri, wandikira marayika w'itorero ry'i Perugamo uti ufite inkota ityaye ifite ubugi impande zombi, aravuga aya magambo ati nzahuba ko ariho intebe y'ubwami bwa Satani iri. Aya magambo impamvu yavuzwe gutya ni uko muri kiriya gihe nyine cyo kujyaho kwa Perugamo itorero rya gatatu, aricyo gihe aho intebe ya Roma iri. I Roma nyine yabanje kumurwa mukuru wa Roma mpagani, nyuma ikaba umurwa mukuru wa Roma nyirisitu. Hari I Roma niho bari kuvuga ngo niho ku cyicaro cya Satani. Ubwo rero iyo tugarutse mu byahishuwe 13 niho dusoma amagambo atubwira ngo baramya icyo cyoka ku murongo wa 4, baramya icyo cyoka kuko cyahaye iyo nyamaswa ubutware bwacyo, baramya n'iyo nyamaswa bati ninde uhwanye n'iyi nyamaswa, ninde ubasha kuyirwanya. Noneho iyo usimbutse gatoya hepfo ku murongo wa 7 baravuze ngo ihabwa kurwanya bera no kubanesha. Ariko ibi byose mwibuke ko ibihabwa na Satani, ihabwa no gutwara imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose n'amahanga yose. Ubwo ni ukuvuga ngo iyi nyamaswa uko Bibiliya ibivuga mu byahishuwe 13 murongo wa 7 baratubwira ngo yahawe ubushobozi, ububasha, ubutware bwo gutwara imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose n'amahanga yose. Ariko ibi bigezeho imaze kurwanya abera no kubanesha hariya ku murongo wa 7 nyine mu ntangiriro z'umurongo wa 7 niko batubwira. Ubwo rero aya magambo atangira umurongo wa 7 arahita dusubizana none muri Daniel gice cya 7, Daniel gice cya 7 hariya ku murongo wa 25 aho batubwira ngo kariya gahembe gato umwami ushushanywa nako, niko bari kuvuga ngo ni uzavuga ibyo kugomera isumba byose. Ubwo ni ukuvuga kwica amategeko y'Imana, ni ukuvuga ngo iri dini rigomba kuza mu isi, kandi niko byabaye, ryigisha abantu kwica amategeko y'Imana by'umwihariko iry'isabato. Muzi neza ko itegeko rya kabiri ritubuza kurema no kunamira ibishushanyo barikuyemo, itegeko rya andi mategeko akurikiye wahindurirwa imyanya, iryari rya gatatu rihindurwa irya kabiri, iryari rya kane rihindurwa irya gatatu, ibyari ndi by'isabato nyine isabato bayikuraho bakiraho ikiruhuko cyo gucyumweru dimanche cyangwa se Sunday, hanyuma iryari rya gatanu rigirwa irya kane, iryari rya gatandatu rigirwa irya gatanu, iryari rya karindwi rigirwa irya gatandatu, iryari rya munani rigirwa irya karindwi, iryari rya cyenda rigirwa irya munani, hanyuma bageze ku rya cumi barisaturamo kabiri, agace kamwe kaza ku rya cyenda ku mwanya wa cyenda akandi kaguma ku mwanya wa cumi. Ubwo rero nibyo bari kuvuga ngo iyi nyamaswa yo mu byahishuwe 13 baravuze ngo yanesheje abera, yarabarwanije, irabanesha, none ibona gutwara imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose n'amahanga yose. Aha ngaha rero baravuze ngo kubarwanya, nk'uko bavuga ngo uyu mwami nyine nibuzavuga ibyo kugomera isumba byose muri Daniel gice cya 7, aho tutari dusomye ngo turangize, ariko mureke tugaruke tuharangize. Ni Daniel gice cya 7 hariya ku murongo wa 25 aho batubwira amagambo akomeye cyane avuga ngo niba uzavuga ibyo kugomera isumba byose kandi azarenganya abera bisumba byose, azigira inama zo guhindura ibihe n'amategeko kandi bizarekerwa mu maboko ye kugeza aho igihe n'ibihe n'igice cy'igihe bizashirira.
ubwo azavuga ibyo kugomera isumba byose no kuvuga ibyo kwica amateka y'isumba byose azarenganya abera bisumba byose murazi ko amateka tubwira ko mu gihe bategetse isi no kuvuga Roma nkirisitu guhera mu mwaka wa 538 kugera mu 1798 no kuvuga mu gihe cy'imyaka ingana n'1260 bategetse isi bishe abarenga miliyoni 50 none ngo azigira inama zo guhindura ibihe n'amategeko ibingibi nibyo bakoze nyina amategeko yarahindutse nk'uko nabivuze hejuru gato kandi none ngo bizarekerwa mu maboko yo kugeza aho igihe n'ibihe n'igice cy'igihe bizashirira ahangaha tuzabyiga neza turi kubisesengura twitonze ariyo ngingo turi kwigaho niyo ya myaka nyine igihe n'ibihe n'igice cy'igihe niyo ya myaka 2260 bamaranye ubwami no kuvuga guhera muri 538 nyuma ya Kristo kugera mu mwaka w'1798 nyuma ya Kristo ubwami babwamburwa nyine ubasha mu bya politike babwamburwa n'abafaransa bari bayoboye na Napoleon Bonaparte mu gitero yagabye Roma kiyobowe na General Berthier ubwo narindi ku murongo wa karindwi ibyahishuwe igice cya 13 noneho iyo umanutse hepfo gato cyane baravuga ngo abari mwisi bose bazayiramya umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watangwa uhereye kukuremwa kw'isi ufite ugutwi kumva niyumve noneho iyo umanutse hepfo gato baravuga ngo ku murongo wa 10 ngo nihagira ujyana abandi w'iminyago nawe ubwe azajyanwa w'iminyago kandi uwicisha abandi inkota nawe akwiriye kwicishwa inkota iyi ahangaha ibi byasohoreye kuri papa ubwe cyagiye nyine mu 1798 igihe zirangabo z'abafaransa zamufataga ubwo ibyo yari yarakoreye abandi kubicurwa agashinyaguro kubafunga kubambura uburenganzira bwabo nawe bimusohoreraho iyi rero yari inyamaswa ya mbere naho inyamaswa ya kabiri niyo tumaze iminsi tubona ko ari Leta Zunze za Amerika hari ya hepfo ku murongo wa 11 niho bavuze ngo nuko mbona indi nyamaswa izamuka iva mu butaka ni ukuvuga kuva ahantu hadatuwe cyane muri Amerika nyine baratubwira ngo iyo yari ifite amahembe abiri nk'ay'umwana w'intama ni ya mahame abiri Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigenderaho ihame ryo kwishyira ukizana mu bya politike ndetse n'ihame ryo kwishyira ukizana mu by'iyobokamana ariko ngo noneho nyumiza kuvuga nk'icyoka twarabibonye kandi tuzongera tubigaruke tubisesengure kuko uyu murongo tuzawusesengura mu buryo bwihariye kandi ngira ngo twawuvuzeho muri ibi biganiro bitambutse imbere inyuma gatoya noneho ngo itegekeshe umurongo wa 12 itegekeshe ububasha bwose bwa ya nyamaswa ya mbere mu maso yayo ihatisi n'abayirimo ngo baramye ya nyamaswa ya mbere yakize uruguma rwayishe iyi nyamaswa ya mbere twabonye ko ari ubupapa none inyamaswa ya kabiri ari Amerika ije yo ntabwo ishaka kuramywa ahubwo ishaka gutegeka bari mu isi ngo nibaramye ya indi ya mbere ni ukuvuga Amerika igomba igira uruhare mu guhatira bari mu isi kubahiriza inyigisho za Roma baravuze ngo itegekeshe ububasha bwose bwa ya nyamaswa ya mbere ubwo ni ukuvuga Amerika iraza nayo ifite ububasha bwa bundi bwa ya nyamaswa ya mbere kandi mwibuke ko inyamaswa ya mbere ububasha bwayo yabuhawe na Satani niko twasomye kuko ngo icyoka cyayihaye ububasha bwayo ndetse n'imbaraga zacyo n'ubwami bwacyo n'intebe yacyo y'ubwami noneho rero inyamaswa ya kabiri yo ije ihatisi n'abayirimo ngo baramye ya nyamaswa ya mbere yari yakize uruguma rwayishe ariko ikongera kubaho noneho iyi nyamaswa rero murabona yakoze ibikomeye cyane ndetse mu byo yakoze ku murongo wa 14 baratubwira ngo yabwiye abari mu isi kurema igishushanyo cya nyamaswa yari ikomerekejwe n'inkota ikabaho ngira ngo ibingi bitwara bibonye mu biganiro bitambutse tubona ko iki gishushanyo cy'inyamaswa ari igihe amadini ya giprotestanti bihurije mu rwunge rw'amadini hamwe na gatolika bazahatira abantu ariko babiheshejwe n'ubutware bwa Amerika kuko ari bashyigikiye none ikazamura igategeka abantu bose kwemera kugendera mu mabwiriza ya Roma by'umwihariko mu itegeko ry'icyumweru umunsi yaritangaje ngira ngo ariko twabonye ko iyi nyamaswa niramuka itangaje icyumweru nayo izaba iri kwerekeza ku kurimbuka muzabisoma mu gitabo cy'ibyaduka byo mu minsi imeruka ku rupapuro nk'133 134 kujyana imbere gatoya none iyi nyamaswa yahatiye abari mu isi kurema igishushanyo cya ya nyamaswa ya mbere noneho ubwo ni ukuvuga guhatira abari mu isi kuyoboka ikindi kintu gisa n'idini urwiyunge rw'amadini ariko narwo rushaka kurenganya abera rugakora nk'uko Roma yakoze muri cya gihe cy'imyaka y'umwijima noneho umurongo wa 15 ngo ihabwa guha icyo gishushanyo cy'inyamaswa guhumeka ngo kivuge guhumeka kikavuga ni ukwandikisha Bibiliya yacyo
ni ukuvuga impuzamatorero Bibiliya mpuzamatorero kuko Imana nayo yahumetse mu rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya gatatu umurongo wa cumi na gatandatu ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana. Hano rero igishushanyo cy'inyamaswa nacyo kigomba guhumeka, cyarahumetse, cyandikisha Bibiliya, kivuze, havamo nyine amagambo dusoma muri Bibiliya mpuzamatorero. Noneho utagendera mu by'iki gishushanyo cy'inyamaswa gishaka nawe ngo agomba gupfa kandi kicisha abatakiramya bose. Ni ku murongo wa 15 w'igice cya 13 Ibyahishuwe ngo kicisha abatakiramya bose. Iki gishushanyo cy'inyamaswa urugwiyunge rw'amadini narwo rugomba gukoresha karengane nk'ako Roma yakoze mu bihe byashize, kuko ni igishushanyo cy'inyamaswa. Daniyeli 7:25 azarenganya bera bisumba byose. Noneho ni igishushanyo cy'inyamaswa nacyo umurongo wa 15 w'Ibyahishuwe 13 ngo ni ukugira ngo igishushanyo kivuge kandi kicisha abatakiramya bose. Icyo ntabwo kirabica ahubwo kirabicisha, kirajya kibagambanira, kuko gifitanye ubumwe na leta zo mu isi ku isonga ziyobowe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Noneho rero hano nibwo tubwirwa ibintu byinshi cyane, tukabwirwa ngo itera bose aboroheje n'abakomeye, abatunzi n'abakene, nawe umudendezo n'ab'imbata, gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa ku ruhanga. Noneho rero iki kimenyetso cy'inyamaswa cyo muzasoma igitabo cy'ibyaduka byo mu minsi imeruka page 2025 n'ahandi henshi cyane, wenda tuzasoma turi gusesengura ikimenyetso cy'inyamaswa mu buryo bw'umwihariko. Ikimenyetso cy'inyamaswa ni ukuruhuka ku cyumweru, umunsi muhimbano, ikiruhuko cy'igihimbano cyaje gisimbura isabato y'Uwiteka Nyiringabo. Iki nicyo kimenyetso cy'inyamaswa. Izi nyamaswa rero ndagira ngo tuzisubikire ahangaha, tuzongera dusubukure dusesengura no n'ingingo ku ngingo. Ariko icyo nshaka kuvuga nsoza kuri izi nyamaswa ni uko duhere nko kuri izi ntambara, iyi ntambara iri muri Ukraine isyamiranije Ukraine n'Uburusiya. Iyo ukurikiranye usanga izi nyamaswa zombi, inyamaswa ya mbere n'iya kabiri, ni ukuvuga ubupapa bw'i Roma ndetse na Amerika, nizo zagize uruhare mu gusenya icyo bitaga Repubulika Zunze Ubumwe z'Abasoviyete, Union des Républiques Socialistes Soviétiques cyangwa se Union Soviétique. Ni ukuvuga Repubulika Zunze Ubumwe z'Abasoviyete zira zasenyutse mu mwaka w'1991, hanyuma noneho Uburusiya bugasigara aribwo buri ku isonga buhagarariye icyahoze nyine ari Repubulika Zunze Ubumwe z'Abasoviyete. Zarasenyutse, noneho rero ibihugu byari bizigize birasandara birigenga, harimo na Ukraine y'iki gihe n'ibindi bihugu nka za Estonia, za Lettonia, za Lithuania n'ibindi, wenda tuzagira igihe cyo kubisesengura kwabyo. Noneho Amerika yo yabonaga buri gihe cyose izi Repubulika Zunze Ubumwe z'Abasoviyete zarahoraga zibangamiye mu bigerebanye na politika yayo yo kwigarurira isi no guhinduka umupolisi w'isi, kugira ngo uduhugu twose two ku isi dusigare tuyumvira, Abarusiya bakabakoma mu nkokora mu gusohoza uwo mushinga mubi wabo. Kuko twabonye ko Amerika ikoresha ububasha ikomora kuri Satani, ari niyo mpamvu mujya mubona iri batisi ikayizenguruka ikayizambaguza uko ishaka ngo bose bajye munsi y'ubutware bwayo igivuga bayumvire. Noneho urasanga ko Amerika rero mu mugambi wo kugira ngo isenye Repubulika Zunze Ubumwe z'Abasoviyete yabifatanijemo na Roma n'ubupapa bw'i Roma. Abangaba nibo bakoze politiki yo gusenya Repubulika Zunze Ubumwe z'Abasoviyete. Wenda nitujya mu bitabo tugasesengura amateka yihariye tuzabibonaho mu buryo bwimbitse, ariko nibo bazishenye bashaka kugira ngo bajye bavuga ryijyane bahinduke umupolisi wo ku isi. Ni ukuvuga ngo inyamaswa ebyiri zo mu Byahishuwe 13 nizo ntandaro y'intambara ziri kuyogoza uburayi, umugabane w'Uburayi muri iki gihe, zishyamiranije Uburusiya ndetse na Ukraine. Kuko nibo bagize uruhare mu gusenya Repubulika Zunze Ubumwe za Soviete, noneho bagiye kubona babona mu buryo butunguranye hazamutse Uburusiya, noneho buza bufite imbaraga z'umurengera kugeza ubu ngubu badashyikira, kuko muzi neza ko Uburusiya aribwo buyoboye isi mu birebana na biriya bisasu bya kirimbuzi bikomeye cyane kandi byihuta kuruta ibindi bisasu byose biriho mu isi, ndetse kugeza ubu bakaba bafite n'ibisasu bidashobora kugenzurwa na biriya byuma byabigenewe bigenzura ibisasu n'umuvuduko wabyo kugira ngo bisamirwe mu kirere bitaragera ku butaka. Ubwo rero ni ukuvuga ngo ikoranabuhanga ririho mu isi ryose ntabwo rishobora kugenzura biriya bisasu by'Uburusiya. Ubwo rero Abanyamerika baratunguwe cyane, ari nayo mpamvu babaye bagashoza ntambara muri iriya ntambara ya Ukraine n'Uburusiya, kugira ngo babone uko banyukanyuka Uburayi bwongere busenyagurike nk'uko bwasenywe n'intambara ya mbere ndetse n'iya kabiri y'isi yose, hanyuma Amerika ikazamukiraho igihe Uburayi bwari buri kwisana, Amerika ikaboneraho ikazamukiraho
ikaba igihugu cyitwaga ko ari cya mbere ku isi, none ubwo bashenye Uburusiya, none nanone bari kunyurira muri biriya bihugu by'umwihariko muri Ukraine ndetse n'ibindi bihugu nka za Polonye n'ibindi bihugu bagenda bashukashuka biriya bihugu by'i Burayi kugira ngo bihagurukane Uburusiya, kuko Amerika yo izi imbaraga z'Uburusiya, irazizi neza, irazizi neza, izi ko ari imbaraga z'umurengera. Noneho yishaka gushuka biriya bihugu bito bito by'i Burayi, mvuze bito bito ugereranije n'Uburusiya ndetse na Amerika. Noneho rero kugira ngo bishotore Uburusiya, Uburusiya bubinyukanyuke, bubishwanyaguze, bubisenyagure, bubitwike, noneho rero Amerika ibone yongere ibone uko izamuka. Irashuka abanya Ukraine bakajya mu ntambara, bakaboherereza ibikoresho, bakaboherereza abasirikare rwihishwa, bakarwana bitwa abanya Ukraine nyamara atari bo. Abo bacashuro bose noneho bo Uburusiya bwamara kurakara, bukaza bugasuka imvura y'amabombe n'amamisire by'ubwoko butandukanye bwinshi kuri Ukraine, igihugu kigasenyuka mu by'ukuri. Ariko mumenye ko ari umugambi wa Amerika ibifatanijemo na Roma, ni ukuvuga mu yandi magambo ni umugambi wa ziriya nyamaswa zombi, kuko murabona ko zikorana mu buryo bwihariye cyane bwa bugufi. Musubira mu byahishuwe igice cya 13 tukinyuzemo mu magambo magufi twihuta cyane tudasesengura ingingo ku ngingo, ariko ukurikije ariya magambo twasomye mu byahishuwe 13 murabona ko ziriya nyamaswa zombi nubwo zitandukanye ariko zikorana mu buryo bwa hafi, kandi imbaraga zikoresha ni imwe, ni imbaraga zikomora kuri Satani. Turabona ko Satani ari wahaye ububasha inyamaswa ya mbere, hanyuma inyamaswa ya kabiri nayo ibonetse iza ikoresha ububasha bwose bwa ya nyamaswa ya mbere, kandi itegeka bari mu isi bose kugira ngo bubahe, bapfukame, baramye ya nyamaswa ya mbere yari yarakomeretse uruguma rukayica, ariko nyuma ikongera ikabaho. Ubwo rero uyu mugambi w'izi ntambara, izi ntambara muri kubona ziri kurota mu Burayi nk'uko nizirota hirya no hino ku isi, aribo bazishoza, nibo bagashoza ntambara, ni ziriya mbaraga za Satani zikorera muri biriya bihugu bibiri by'ibihangange, ni ukuvuga Amerika ndetse na Roma. Izo mbaraga za Satani zikorera muri ibyo bihugu nizo zagashoza ntambara, nizo ziteza imvuru, zigatera imyiryane, zigatera amakimbirane, bagateza intambara, barangiza bakaza nk'abatabazi, ariko nabo bafite ibindi by'inyungu ndetse no kuneka ibihugu bitoya baba bashojemo intambara, bakaza bigize nyine nk'abagira neza, nk'abakibishe mu nzira zose zishoboka, kandi aribo bashoje izo ntambara. Muri make ntibashaka ko intambara zirangira mu isi, kuko nibo bazishoza kandi nibo babyungukiramo, uretse ko n'ubuhanuzi n'ubundi butubwira ngo intambara n'ibyago bizarinda bigeza imperuka, niko bitegetswe. Icyo cyo ntabwo wagikwepa, nta naho wagihisha, ntaho wakihungira, byanga byakunda isi igomba kubamo intambara. Muzasome neza Mateyo 24, muzabisomamo neza, tubwirwa ko isi igomba kwadukamo intambara z'umurengera. Ubwo rero mureke tujye tumenya ibyahanuwe, tumenye nuko twagira umwiteguro, tumenye aho tuvuye, tumenye aho tugeze, tumenye naho twerekeza. Tutarajya ku musozo kandi ntabwo twabura gusoma aya magambo. Mufate igitabo cy'ibyaduka byo mu minsi y'imperuka, urupapuro rw'ijana na 50 niho turahera, twambuke ku 151. Ahatubwira ngo wa mwuka w'igitegetsi wagambaniye abizera bo mu bihe bya kera uracyashakisha uko wahanagura ku isi abubaha Imana kandi bitondera amategeko yayo. Ibyo birumvikana neza cyane. Hakurya ku 151 bakatubwira ngo akarengane ubugatolika bwakoreye ubuprotestanti kari hafi yo gusibanganya idini rya Kristo kazaba karenzeho cyane igihe ubuprotestanti buziyunga n'ubugatolika. Aya magambo muyiteho cyane. Baratubwiye ngo akarengane ubugatolika bwakoreye ubuprotestanti kari kagiye gusibanganya burundu idini ya Kristo, ngo ariko mutinye igihe ubuprotestanti buzongera bugakora ishyirahamwe, maze ishyirahamwe ry'amatorero ya giprotestanti rikaza rikongera rikiyunga n'ubugatolika. Iyo niyo mpuzamatorero tuzi ko yamaze kujyaho muri iki gihe cyacu, nubwo itaratangira gusohoza bya bindi byavuzwe mu byahishuwe ku gishushanyo cy'inyamaswa. Ariko baravuze ngo mwitegure ko hazabaho akandi karengane, mwitegure ko hagiye kubaho, nimubona ibyo bibaye habayeho urwo rwiyunge, mwitegure ko hazaba hagiye kubaho akarengane karuta k'ubugatolika bwakoreye bo protestante. Kandi muzi neza ko amateka atwereka ko ubugatolika bukora akarengane ku buprotestanti hapfuye abarenga 50 million mu gihe kingana n'imyaka 2260 ubugatolika bwamaze buyobora isi.
muri cya gihe cy'imyaka y'umwijima cyangwa se imyaka yo hagati. Turakomeza dusoma andi magambo make mbere yo gusoza. Ni muri cya gitabo cy'ibyaduka byo mu minsi y'imperuka urupapuro rw'ijana na 176 aho tubwirwa ngo igihe amategeko y'Imana azarekwa itorero rizanyuzwa mu ishungura kandi umugabane munini kuruta uko tubyibwira ubu ngubu n'uw'abazemera kuyobirwa n'imyuka ndetse n'inyigisho z'abadayimoni. Iyo umanutse hepfo gato kwisubiye 625 ko haravuga ngo iyo Satani abonye ko Uwiteka ari guha ubwoko bwe umugisha kandi akanabutegurira gusobanukirwa n'imitego ye akora n'ubushobozi bwe bwose ngo ateze ubwaka ku ruhande rumwe no kugendera mu mihango ikonje ku rundi ruhande kugira ngo ashobore kubona umusaruro mwinshi w'imitima y'abantu. Ubwo mu yandi magambo yisubira avuze ngo Satani yabonye Imana itangiye gukangura abayo ku ruhande rumwe bamwe bateza ubwaka nk'ubugaka bati urukingo rwa COVID ni ikimenyetso cy'inyamaswa, abandi nabo bati mutuelle de santé ni ikimenyetso cy'inyamaswa, abandi nabo bati indangamuntu ni ikimenyetso cy'inyamaswa, kandi aho nta nyandiko nimwe ibihamya. Ikintu cyose mu butumwa bwiza, ikintu cyose tudafite inyandiko, ibyiza ni uguceceka tugasoma ibyanditswe bikaba ari byo twiga, ibitanditswe tukabishyira ku ruhande kuko ibyo ni bya biti data mu ijuru atateye Yesu yavuze ko bigomba kurandurwa bikajugunywa bigashyirwa ku ruhande. Andi magambo turayasoma n'ubundi mu byaduka page 180 aho tubwirwa ngo igikorwa gikomeye cyegereje ni ukuvuga ishyirwaho ry'amategeko ahatira abantu kuruhuka ku cyumweru cyangwa se dimanche kizakuramo abo Uwiteka atatoranije kandi azaba afite umurimo ukorwa n'abakozi baboneye b'ukuri bejejwe bateguriye gusukirwa imvura y'itumba. Ni amagambo yakuwe mu gitabo Selected Messages 385. Noneho hepfo akavuga ngo benshi bazahagarara ku mpimbi zacu bafite urumuri rw'ubuhanuzi bw'ibinyoma mu biganza byabo rwakongejwe ku rumuri rw'ikuzimu rwa Satani. Mu yandi magambo, ubuhanuzi bwose bugombe kuba bushingiye mu byanditswe byera, ubuhanuzi tudafite aho dusoma, mujye mwirinda kubwigisha, mujye mwirinda kubwizera, ubwo ni ubuhanuzi bw'ibinyoma bw'ubuhimbano. Niho rero bakomeje bavuga ngo bamwe bazitandukanya natwe kubera ko bazaba batagishaka kwikorera isanduku, ariko ntibazabasha kubaka insika zo kuzitira ukuri, kuko ukuri kuzakomeza gutera imbere no kujya hejuru kugeza ku iherezo. Amagambo ari mu gitabo Testimonies to Ministers urupapuro rwa 409 ndetse na 411. Naho amagambo aboneka ku rupapuro rw'ijana na 183 agatubwira ngo reka habeho kurwanywa, reka ubwaka no kutihanganirwa byongere bihaguruke, akarengane gakongezwe, ab'imitima ibiri n'indyarya bazanyeganyega maze bave mu kwizera. Ariko umukristo nyakuri azahagarara ashikamye nk'urutare, kwizera kwe kuzakomera cyane, ibyiringiro bye bizarabagirana kuruta mu minsi yo kugubwa neza. Aya magambo nayo muri Great Controversy 632 naho muri Tragedie des Siècles 653. Rero mw'abantu b'Imana mwe, mureke dukomeze dusenga Uwiteka kugira ngo adukomeze ndetse azadukomeze mu gihe cy'akaga, atwongere imbaraga zo gushikama mu bye. Gusa ubwo tuzakomeza kujya dusesengura izi ngingo kugira ngo Imana ikomeze kubidufashirizamo no kubiduhera ubuntu mu izina rya Yesu. Amen. Mbere yo gutandukana kandi nanone tubibutse gukora subscribe ku batarayikora, bamaze gukora subscribe namwe mwibuke gukora share kugira ngo mubisangize n'abandi mubyoherereze n'abandi. Ubwo rero nyine naho ubugaruka, ariko icyo kintu ntimukajye mukibagirwa, ubuzima butoshye tuburiho kandi tubusangiye namwe, tugomba gukurikirana ibihatambuka byose kugira ngo birusheho kuduhumura, haba mu by'amagara mazima, mu birebana n'ubuzima busanzwe bw'imibiri yacu, impagarike zacu tuzifate neza, ariko nanone n'imitima yacu nayo igira umwiteguro ukwiye wo kuzatama ubwami bwo mu ijuru kuzibanira n'Imana mu bwami bwayo. Mureke rero nyine dukomeze kubisabirana nk'uko nabivuze, Imana ibiduhere ubuntu mu izina rya Yesu. Amen. UBTV, ubuzima butoshye.